ザボリン社。Reka twese dushimire umugisha w'Imana iduhaye muri iki gitondo kugira ngo iki gitondo twese tukibemo turi bazima turi uko turi kandi no kuba Imana arabanye natwe muri iyi minsi itambutse ndagira ngo tuyihe amashyi menshi tukiyakire. Kubashitsi nitwa Spirie Hakizimana hanyuma ndu umukozi w'Imana hano ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana ndashaka kuvuga ibintu bike muri byinshi tusome Matayo ubumwe bwiza bwa Matayo igice cya 13 turasoma duhereye ku murongo wa mbere. Igice cya 13 turahera ku murongo wa mbere haranditse hati uwo munsi Yesu asohoka mu nzu yicara mu kibaya cy'inyanja abantu benshi bateranira aho ari bituma yikira mu bwato yicaramo abantu bose bahagarara mu kibaya abigisha byinshi abacira imigani aravuga ati mu bibyi yasohoye imbuto akiba zimwe zigwa mu nzira inyoni zirazitoragura izindi zigwa kukara kandi gafite ubutaka kadafite ubutaka bwinshi uwo mwanya ziramera kuko ubutaka atari burebure izuba rivuye ziraraba maze kuko zitari zifite imizi ziruma izindi zigwa mu mahwa amahwa araruka araziniga izindi zigwa mu butaka bwiza zera imbuto imwe ijana indi mirongo itandatu indi mirongo itatu bityo ufite ugutwi niyumve. Amen. Ndashaka kuvuga imyuka itatu yarwanyije umurimo wa Yesu mwisi. Imyuka itatu yarwanyije umurimo wa Yesu mwisi ariko umurimo wa Yesu uranga urakunda urakorwa ugenda neza. Yesu yari asanzwe yigisha akareba abantu akoroshya imvugo kugira ngo bamwumve ariko uyu munsi igiterane yakoze muri kiriya kibaya yakigishirije mu migani kubera impamvu turi bwumve muri iyo myuka itatu harimo umwuka w'abafarisayo. Umwuka w'abafarisayo n'abantu bubahaga Imana bakubahiriza amategeko bagakunda gusenga cyane ariko bakagira n'imihango y'idini. Hari n'undi mwuka w'abasadukayo bara abatambyi bakoraga imirimo ikomeye mu nsengero ndetse ntibashakaga ko n'ibyabo bivugwa ariko mbibutse ko Yesu aje yazanye umucyo mwisi nta kibanga cyari kigihari kuvuga ibyabo byarabangamiraga
iryo dini rero ry'abafarisayo ubwo yari amadini abiri yarahari ryari dini ryari connecte cyangwa se ryarihuje na politike cyane ibyabananiraga kubikora mu idini babishyiraga muri politike niyo mpamvu yo bashakaga kugira ngo bapfobye ibyo Yesu ari gukora baragendaga bakavuga ati twebwe twamaze kumenya ko uyu muntu agandisha abantu ashobora kuba abuza abantu no gusora ashobora kuba agira gute ariko ibyo bavuga ntibise nibyo Yesu akora kuko yageze aho abasoresha bikoro bari gusoresha atuma abigishwa be bazana ifi akuramo umusoro we akuramo nuwabo arabasorera barigendera basanga icyo bari kumurega nacyo ni ikinyoma uwo mwuka ugenda ubisikana gutyo asa naho ahanganye nawe wari umwuka w'ishyari iyo munsi agiye kwigisha muri iki gitondo yabonye ko hari abantu benshi bakundaga kumukurikira bataje kumwumva abenshi ari aboherejwe kumuneka hari igihe kimwe umwe yamubajije aramubaza ngo mbese ugereranije urabona mu ijuru abantu bari kwitabira ubutumwa uri kuvuga abajya yari bangahe Yesu kuko yari abazi agiye kubasubiza arababwira ngo mugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye mu byukuri ikibazo yari amubajije ntabwo aricyo yamusubije ariko icyatumye atamusubiza icyo yari amubajije yari azi n'impamvu zitumye zikimubaza iyo munsi muri icyo giterane cy'uwo munsi abona abantu benshi barahuruye baraje abona kubabwiriza neza nuko ari bujye mu kibaya akajya mu bwato arangize abacira umugani arababwira ngo umubibyi yasohoye imbuto yashakaga kuvuga iki aho Yesu yanyuraga hose avuga ubutumwa hanyuraga abandi bantu bavuga ngo uriya muntu akoreshwa n'abadayimoni uriya muntu ni nta kigenda uriya muntu yiyita Imana kuko yarabibaga bakabibura ariko arangije arababwira ngo ntabwo jyewe ndambiwe abaciriye umugana aravuga ngo uyu muhinzi zimwe yarazibye zigwa mu nzira inyoni ziraza zirazitoragura ntabwo zari inyoni ziguruka ahubwo zari inyoni bantu ariko imana yacu ishimwe twese tuvuge ngo amen yabivugiraga iki yabivugaga ashaka kubivuga yerekana ko umuntu agomba gukora ntarambirwe aravuga ngo arazibiba birashoboka ko nawe uba mu buzima bubiba ariko hakaza abantu bakabibura birashoboka ko ushobora kuba imbuto zawe ukagira ngo zirameze ariko hakaza abandi bakazibibura ariko Bibiliya iravuga Yesu yaravuze ngo komeza ubibe muririmbyi yaravuze ngo ntimugacogore gusenga kugeza igihe Yesu azagira gute azaza senga bayarwanyu yasenge senga bagukiti kusenge oya senga uburyo busohoka bwose senga wongere usenge tuyereze icyubahiro Imana yacu twese tuvuge ngo amen arangije ngo arakomeza arabiba ngo abirye izindi zigwa mu butaka ariko butari burebure abantu bize ibintu bijyanye n'ubuhinzi cyane cyane ko Yesu yigisha aha mu Isirayeli ni abantu bateye imbere mu bintu bya agriculture mu bintu by'ubuhinzi cyane bumvaga guhinga icyo bisobanuye ngo izo mbuto zo ziramera ngo ariko kuko zitari zifite imizi zigeze hirya ziruma avuga izindi mbuto za gatatu
aravuga ngo yarazihinze zirakura ariko ziba mu mahwa zizabyibuha ntizanananuka zihora hagati na hagati ngo ariko hari n'izindi mbuto yahinze ngo ziza kugwa mu murima ukwiriye ngo zigeze muri uwo murima ukwiriye zirera imwe yera ijana indi yera 250 gutyo izo mbuto zigenda ze birashoboka ko ushobora kuba ku gasozi kamwe ntikaguhire ariko komeza ugerageze hari akandi gasozi hari akandi gace gashobora kwakira imbuto komeza uvuga Imana babwire bashobora kumva abandi bashobora kutumva ariko komeza uvuga Imana hari igihe imbuto yawe izera kandi kera ukayishyira ku butaka bukwiriye abigishwa bagira ikibazo babwira Yesu baramubwira ngo uko watwigishije uyu munsi natwe dutashye ntacyo twumvise kuko wavugiye mu migani we arababwira ngo mwebwe murahirwa kuko mwumva nibyo mubasha kumva kandi mukabona ibyo mubasha kureba arababwira ngo mwebwe ayo ni amahirwe ageretse ku yandi ariko araje baramubwira bati dukopeze gato icyo washakaga kuvuga kuri izi mbuto agiye kubakopeza arababwira ngo reka mbabwire ngo ziriya mbuto navugaga izaguye mu nzira inyoni zigatoragura n'abantu bumva ijambo ry'Imana ngo ariko bagera hanze ntiribatindemo ngo naho nanone iziri navugaga zari zifite ubutaka butari butujuje cyangwa se zagiye ku butaka butari burebure ariko nazo zigasa n'izikura ni ba bandi bumva ijambo uwo mwanya bakaryizera bakaryemera ngo ariko nanone basohoka ntibase naryo bagahita bagenda ngo naryo rikabavamo arabwira ngo izindi mbuto za gatatu navuze zahuye n'amahwa n'abandi bakiriye ijambo riba muri bo bararizi bararimenya baranarivuga ngo ariko ibihendo by'isi birariniga isi irariniga ntiryaba muri bo riba muri bo ariko ritabarimo cyangwa se riba muri bo ridatanga umusaruro ariko avuga n'izindi arangije akomeza uwo mugani arababwira n'undi mugani arababwira ati ariho yabatiye umugani w'urukungu n'amasaka abari baraho bagerageza kumva Yesu icyo ari kuvuga arabwira ati twabibije amasaka meza twarahinze ariko dusinziriye ku mugoroba ngo tugiye kubona tubona amasaka akuranye n'urukungu reka tururandure Yesu yigishaga aba bantu ubuzima bakwiriye kubamo arabwira ngo ntabwo ibyiza ari ukururandura uwo munsi bireke bikurane hirya Yesu umusaruzi naza gusarura azakuramo amasaka ari ku rukungu azarutwika hari abantu bashaka gukemura ibibazo mu buryo bwihuse bireke bikurane birashoboka ko hari ingeso ishobora kwinjira mu muntu utatekerezaga ko yari afite icy'ingenzi si ukumuhunga ahubwo bireke bikurane hari ikizaba gishya mu rugo iwawe ariko bikaba ngombwa yuko utavuga ngo uraruvamo ngo ugende ahubwo uzabireka bikurane
Yesu yigishije abo bantu abigishwe bagira ibintu bumva kandi icyatumaga Yesu iyi myuka imurwanya nuko yagiye abangamira inyungu z'abamwe iyo musu bw'iyo umuntu gusambana ngo ni icyaha ari indaya abayumva umubangamiye mbabwire ko icyicishije Yohana ntabwo ari uko yahemutse si nuko wenda igihe cyari kigeze ngo ahubwo nuko yajyanye ibintu by'umucyo aho udakenewe cyangwa kubatawushaka iyo ushaka ko abantu bagukunda uyu munsi wirinda kuvuga ibyabo ngo igihe yari arimo avuga ubutumwa yageze kwa Herode ahasanga umudamu witwaga Herodiya afite umwana uri kubyina ariko Yohana nawe yari yabwiye Herode aramubwira ati uyu mugore ufite ntabwo ari uwawe yari yaganiriye na Herodiya arambwira ati ubwo bupagani bwawe bwo gukora ibyo bintu ntabwo ari byo noneho uyu mudamu yumva ko abangamiye bazamubuza umugati umwana abyinnye imbere y'umwami umwami yishimye aramaza ngo niki usaba aravuga ati dukwiye kwikiza utubangamiye genda umwake igihanga cya Yohana abari cyaduha nyamara nta wundi mumaro cyari gifite ntibari kugiteka ntibari kukibyaza mu ndi iki ariko ashaka kwikiza uwo muntu kugira ngo atazongera kumvikanisha amajwi avuga yuko kubana n'umugore wa kabiri kubana n'iki atari icya ari icya baramwica aragenda ibintu byajyanye mu nkiko Pawulo si ibindi imanza zaho zatangiriye byatewe n'umukobwa wari ufite abadayimoni akajya agenda bakurikira noneho bamubonye mwa abadayimoni baravuga ati rero wa mwuka we muvemo uhereye uwo munsi abamukoreshaga kuko ngo yararaguraga abantu bakazana amafaranga hari abantu b'ababosi be batangira kubona ko ivugabutumwa ryiza ryatangiye kubangamira izindi nyungu za batangira kwataka Pawulo na Sila barabafunga barabakubita baravuga ngo ba bantu bubitse isi baje barimo barangiza barimo baratwicira akazi oya niyo mpamvu baba ngo duhaguruke kubera ko murabizi ko dutunzwe n'uyu mwuga kandi uyu mwuga wivuga uyu mwuga wenda w'uburaya cyangwa ibyo bakoraga irivuga butumwa rije rirawubangamiye bose barahaguruka barahagarara ariko kuko ijambo ry'Imana ritaboho ariko kuko ijambo ry'Imana ntawari ryimira ngo mu nzozi Pawulo agiye kubona abona hara abi Makedoniya baramuhamagara ati gwino uvuga Imana hani wacu abi Beroya rero bakira ijambo ry'Imana neza ariko nanone uwo mwuka nawo wo kurwanya iby'Imana urakomeza ukurikirana Pawulo Pawulo ntiyakomeza ntiyacogora akomeza gukorera Imana bona Timoteyo barakora bavuga Imana barayihamya ndetse uwo muri mugenda waguka cyane bari mu mwuka mwinshi wo kuvuga Imana noneho nabaho bageze icyaha ubwacyo kikijyana ndagira ngo Imana yongere imanura umwuka wayo mu itorero ryayo imbaraga z'umwijima zegereye tuhereze Imana yacu icyubahiro twese tuvuge ngo amen uwo mwuka dukeneye ni umwuka w'imbaraga ni umwuka wakoze imirimo ikomeye ni umwuka Imana yatsindishije indi myuka yose niyo mpamvu Yesu agiye kugenda yaganiriye n'abigishwa be arabwira ngo jye nahanganye n'imyuka itatu ikomeye ntiyandushi dok nyitsindisha kuko nari nk'Imana yari Imana tariko mwebweho kugira ngo mubishobore nuko mukeneye kwakira undi mufasha umwuka uzabafasha arabwira ngo muzarwana n'umwuka w'ishyari
muzarwanya n'umwuka wo kubarenganya, muzarwana n'umwuka wo kubabesera, muzarwanya n'umwuka wishi mwishi murwanwe nawo, ariko umwuka wera nabamanukira. Muzahabwa imbaraga, muzaba abagabo, nta bwoba muzagira, muzahamya Imana, muzayivuga mu gitondo, muyivuga nimugoroba, kandi imbaraga z'umwuka wera zizaba zibashoreye, nta gutinya kuzaba guhari. Aravuga ngo kandi kizaborohera kurusha ikindi. Uwo mwuka wera naza, azatsinda bisi, abemeza icyica. Uwo mwuka wera naza azababera umujyanama. Ntimuzirirwa mubaza uko mukwiriye kwambara, ntimuzibaza uko mukwiriye icyo mukwiriye kurya cyangwa kunywa, azabayobora mu kuri kose. Uwo mwuka wera naza azabasoboza, azabahindura abantu nyabantu, kandi muhinduke abo kwifuza. Ikindi yaravuze ngo muzagira imanza nyinshi kubwo ibyo muzamuri gukora, ariko ntimuzavunike mwisobanura, kuko uwo mwuka azajya asobanura ibyanyu mutari mwavuga. Kandi muzahinga imbuto abantu bazishaka batazishaka, umwuka wera azazivomerera zikure, azazimeza. Ni uzazi uwo mwana. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo nubwo tubibaturira ariko tuzatunda imiba tunezerewe. Iyo umuntu abiba niko bimera. Iyo umuntu ashora niko bimera. Ibi byose twicayemo ni ukubera Yesu. Yabibye abandi babibibura ariko biranga birafata. Yabihinga bakabirandura. Iki kibazo kandi cyagiye kiba uruhererekane no ku Bisirayeli, bagize ikintu bita Bamidiyani, nabo bagiraga umwuka wo kurandura imbuto no gusiribanga ibyabo. Banahinga ariko Bamidiyani bari abantu babimana. Utekerezaga ko basangaga abantu bahishije ubugari bakabutora bakabwira ati mwikwirirwa murya bakabujyana. Basanga ifu bamaze kuyiyungurura bakayiri batakayikandagiramo. Basanga imyaka itangiye kumera bagaturuka ku murongo barandura. Abisirayeli bahuye n'ibibazo byinshi. Ariko ndashimira Imana, byageze igihe Imana ibabazwa n'ibintu Abamidiyani n'Abamaleki bari gukora, Imana ivukisha umuntu ishyira imbaraga muri Gideyoni. Hari ikintu cyaba kigiye kuvuka muri weho, kigiye guca agasuzuguro abadayimoni bagusuzuguye, kigiye guca imigambi yose y'Abamidiyani ku buzima bwawe. Ibyo basiribanze ni byinshi ariko birahagije. Hari ibintu Imana igiye gukora bitandukanye n'ibyo Abamidiyani batekerezaga. Hari operasiyo Imana igiye gukora mu buzima bwawe itandukanye n'iyo Abamidiyani bibwiraga. Kandi irahagurutsa Gideyoni. Gideyoni nasaza, iraza guhagurutsa Samusoni. Samusoni nasaza, haraza guhaguruka Yesu. Yesu wiyaje, byose arabirangiza. Ibyari byarapfuye arabizura. Ibyari bitariho byose arabirema. Ibyari byaranze abishyiraho. Ibyari byaraciwe Imana irabicirira ikabisubiza mu buzima bwabyo. Tuyihereze icyubahiro n'Imana. Imana yacu ni Imana itandukanye n'abandi bantu. Nagiye kwirambagiriza umugore. Ariko nkurikirwa n'inyoni bantu. Nihingira imbuto mu mutima unzi kuwa uyakiriye. Sinzi ukuntu izo nyoni zamenye ko nagiyeyo. Ngenda nzi ko nahinze imbuto. Genda nishimye. Haza ibinyoni we.
birasimbura ngo birazitoragura neza neza n'umutima ugenda ugeraho barayirandura aragenda arabwira ati ariko se umuntu nkawe wize washaka uti umuntu ufite bibiliya gusa kandi amubwira ngo yashaka te umuntu ufite bibiliya gusa barabimubwira nawe ariyo yiga atese uriya muntu urabona azakugaburira ubwo urumva ukuntu babiburaga kandi iyo izo nyoni zije kubibura ziza zambaye ishusho yo kwera ariko zakana imbaraga zako bakugirira bakakubwira batariko rero ntugire ngo turimo turarwanya ubukwe umwana wacu tuba tukugira inama uriya musore arijya aho ageze kandi ntibambeshyeraga nabaga mu kazi ukameze nka bafure kari ubu hari igihe umuntu agusebye ukabyimbye amatama ngo yamunga yaravuze ngo ndi umukene kandi n'ubundi uriwe ariko ndashimira Imana ko ifata ejo hawe ikahisha ikerekana aha hari ariko ihishe ejo hawe hazaza ndagira ngo nkubwire ngo icyo wavukiye kiruta cyane uko wavutse barazibibu umukobwa aramakanira arambwira tumva rero bya bintu reka tubireka twongere tubisengera hari abantu bashaka guhora mu masengesho nge na uramubwiye ni njyewe nari nayarangije ariko kubera ko nari umukristo kandi nkijijwe neza kuko nanjye kumpakanira bikurikije n'ubukene nari ifite numvaga ngiriye neza kurenza uko yari kwemera kuko twajyaga duhura n'abantu njyewe nashatse afite imyaka 33 niba ahubwo atari nine urumva nari naraganirizwa n'abapasiteri benshi ariko none ndavuga ariko ubundi wagerageza nkarambagiza bazajya bambwira bamugura nkajya mvuga ko nabigerageze wenda bikanga kuko nanjye sinari nzi ko ari bwemere amakaniye numva bibaye byiza nabwiye noneho kuko ubundi iyo umukobwa guhakana hita umusaba ko aba mushiki wawe kugira ngo wikure mu isoni zitazajya zigukora wenda urimo wibwiririza ahantu ari urabwira ati rero ukomeza ati wowe ugomeze umbere mushiki wanjye twigire mu ijuru kumbera ubu mushiki arabyemera ariko rimwe na rimwe agatima katera nkamubwira waramakaniye ariko imbere yanjye ni heza tukajya tubivuga nk'abiganirira kuko nangaga yuko wenda biba itiko igitondo kimwe buriya jya ukomeza ugerageze wibwira umuntu ijambo rimwe ngo uzinukwe hinga wowe hinga tu gerageza ucokoze hari ibintu biba biribuze wikwihakanira nibyo Yesu yavuze ngo urabiba bakarandura ariko ukongera ukabiba bakarandura ariko ukongera ukabiba ukagera aho uzihinga zigahura n'amahwa urumva izanjye nubwo hari izo baranduye hari n'izindi zasigayemo ariko zihura n'amahwa zirananuka mbyemereye simbyemere birangira yemeye umunsi yambwiraga ngo ndabyemeye nibwo bwa mbere nagize ubwoba mu buzima nibwo bwa mbere nagize ubwoba nibazaga nibanyaka inkwano nzayikurahe ubundi binigerezagaho byari ibiki ariko kuko iyo wakoreye Imana wahinze mu muri murumbuka iyi mibyizi yose mukorera Imana irayandika iyibika ahantu aho abantu batabona ariko ikayihabika iyirambika ahantu iyo igihe kigeze Imana ikora ibintu bikomeye abantu bagatungurwa noneho nagiye kwerekanwa ntangije umushinga afite 400,000 kandi nagombaga kuzerekanwa ku cyumweru kandi nari mfite 4 ku wa gatanu
kandi nagombaga kuvivuye nkaze Kigali tikinjyana n'ingarura ntane yari irimo bigeze ku wa gatano umugore wambona ibintu byanze hamagara umukobwa tereka ibintu tubitware gakeya gake gake ariko umukobwa wemeye aba yemeye Imana yangurije bitanu biba bibaye icyenda niyo umunsi ahora yanyishyuza ariko narabwiye ngo nzakwishyura hanyuma ibirori birakomeza abantu bo narimba afite icyo ntari ifite n'amafaranga ariko nari ifite abantu ibintu byanjye birashyuha abantu baravuga ati tugomba guherekeza Cyprien tukamugeza mu mujyi akajya kwerekanwa abantu abari abakire baravuga ati ntago turi bugende mu modoka zacu tugomba tugende dushaka kwasiteri zo kugendamo kugira ngo tuze kugenda twibereye mu bihe byiza turi mu mavuta imodoka barazisiga binjiramo mu makwasiteri nanjye nicara muri kwasiteri imeze nk'ingabo yatsinzwe nibazaga abantu njyanye nta n'amazi ndi bukurire numvaga ndi mu kibazo tugeze ahantu bita Inyanza hari umuhungu w'inshuti yanjye ubu ni umwarimu ayobora Inyanza arambwira ati sinahanura ibintu ngo ndeke kubikurikira tumushyira muri kwasiteri baraza bavuga ariko jyewe nishimye tugeze hariya za Muhanga kubera ibihe byiza abakire Butare rero bakunda Imana uvuga Imana wabatwa muri ya kwasiteri imbaraga z'Imana ziramanuka ngiye kumva numva ngo zo purere mitangira ubwoba ngira ngo bagiye kuvuga ko niyoboye agiye kuvuga aravuga tumva nduwiteka niryo zina ryanjye atuye umushinga ngutangirije mu modoka iri kugenda nk'ikimenyetso cy'uko ibi bintu bizagenda kandi bitazahagarara ati kindi cyakabi umuntu wese uri aha ngaha ushyigikiye umugambi wanjye ndi uwiteka natanga ituro ryo gushyigikira nitsara bagiye gutanga batanga 170,000 ijana na mirongo irindwi na mirongo irindwi baba barabiteruye babishyirira mu mufuka urumva iyo modoka arimwe abantu bakaze nge ngiye kumva numva nani amavuta aramanutse ndavuga ntibuzaba n'Uwiteka wabikoze turagenda ngeze hari y'i Remera mpura n'umuntu ahitamo 250,000 ngahe Imana yacu ifite imbaraga kurenza ibindi bintu byose iyo wayikoreye komeza ubibe bagusuzugura ariko biba iyo wakoreye n'Imana izirikana imbuto zawe zizagira igihe cyo kwera tugeze aho sanga hari umudamu wo kumuhima n'umukristo wo kumuhima Imana yasuye yatanze nk'ibihumbi bisaga nka 700 atwakirira abantu bajyana muri etaje ahantu ahantiwe hari abakire bakiriye impamvu harabana Imana yahaye amafaranga muri mwebwe ariko izibahereye impamvu kugira ngo babe amaboko y'abandi cyangwa y'umurimo w'Imana tuba tugiye aho ab'Butare babinjiye yo babona ni ibintu byiza baravuga ati basipiri bafite amafaranga ni ukujijisha niba nibuka ko ari nayo bana mayotse ko ntanakozeho noneho ndagira ngo mukunde Imana ivuga mukunde n'Imana ikora
Nasha kugira ngo mbabwire nubwo mwabona corona yaraje mukabona ibintu byose byarahindaguritse ariko abazi imana ya bazakomera kandi bazabaho hanyuma nabo bagenda bahiza umuhigo bati turashaka kuzakira abantu b'ikigali baje kwerekana umugeni aje kwerekanwa nyine nanone nawe huye ati natwe tubakosore tubereke ko natwe tutari batoye tutegura sare ya kaminuza ya Piasa kubera hari arimo abantu bakomakomeye n'abaki bose baravuga ati tugomba kubikora ku rwego rukomeye ndashaka kubabwira ngo mbabwire imana imana ikora hanyuma mwicyo gihe njya gusenga ahantu imana irambwira ngo ndi imana itazagukoza isoni kuko wankoreye mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye numva ni ibintu imana imeze nk'iri kwivugira cyangwa agira ngo nijwi ry'umuntu ndi mu ishyamba rya kaminuza hari abantu bahazi bamwe abantu babaye butare ndahantu bita kwibendera umuhanuzi ahita arambwira ati ihute ujya ahantu hari kuri rezo kuko ugiye kuvugana n'imana ikaguha amafaranga ndazamuka njya kuri foko nihagira umuntu ahita amamagara ari abo hanze barambwira ngo twamenye umushinga wawe ko watangiye ariko turashaka gukorera umugisha mu bantu ba mbere bagiye kuma bama ibihumbi bitatu by'idolari ni mu yakome cyangwa muyihorere narayakiriye bamaye bitatu by'idolari dayimoni noneho ibirapfuye ipfira rimwe ntangira kuvuga ngo nta muntu wakoreye imana ngo yikorere amaboko bitanangira gutangarira imana ubwo urumva noneho najyaga ngenda ihuye meze nka mine yigenza nafite ubwoba bw'inama z'ubukwe nafite iki kubera ko imana yari yakoze umunsi nakoraga ubukwe kubera kwizera ko nzagira abantu benshi nagiye kureba polisi polisi njyana urupapuro nandika urupapuro ndababwira ndashaka ko muzacungira umutekano ni kubera ko uriya muhanda uturuka kuri mize kugenda kugera ku mbera byombi tuzawukoresha ariko iyi imana yakoze koko iba yakoze byahata iyi imana yakoze iba yakoze ndagenda kuri polisi njyana urupapuro rwanjye nanditseho nanasinye arava tese ni ibiki uzakore nabisobanuye hano muri iyi nyandiko yubukwe banarabahaye bashyiraho pour reception numvaga nashaka kugenda n'imodoka nashakaga kumva ndi bugende n'amaguru kugira ngo n'abantu batemeraga ku bukwe bwa Cyprien bwabo babone ko bwabaye naravaga rini ngenda mu modoka barabyitiranya n'ibindi bavuga ati banza atariwe kandi hari imodoka rwose zihagije zishoboka tubatu turagiye ubukwe baburabaye icyo narishatse kubabwira ko iyo wakoreye imana uba wahinze mu murima urumbuka imana ni imana yishyura nubwo mu buzima bwawe wahuye n'inyoni nyinshi wahinga zikarandura wabiba zikabibura ariko ndagira ngo nkureme imikizere nkubwire ngo ejo aho uri kugana ni heza komeza ugerageze komeza usunike komeza urwane iyo ntambara uzagera ahantu imana ishaka ko ugera kandi uzahinga ahantu bigera igihe byemere ndagira ngo dusengane imana iyo wakoreye imana iyo wayikiranukiye ukirinda ibyaha icyaha n'igisa nacyo icyaha nibwo bugome kandi usaba imana yongera ivugurure umwuka wawe cyangwa se umwuka wera muri weho yongera kuvugurure wongera wumva ukunze imana mu mutima wawe
wumve ukunze gukiranukira Imana. Iyo umwuka w'Imana kurimo niyi Imana ivuze urabyumva, niyi ikoze urabyumva, niyize urabyumva. Ariko iyo umwuka w'Imana wakuvuyemo, amatwi yo kumva Imana aba yapfuye. Uwo mwuka ni utubwira gukorera Imana, uwo mwuka ni utubwira ko tuzajya mu ijuru, uwo mwuka ni utubwira ibyo dukora ko Imana ibyakira, uwo mwuka ni utubwira ibintu byiza kandi byinshi. Reka nkubwire ngo Imana ikomeze ihagarane nawe, kandi icyubahiro cy'Imana kibe kuri weho. Wirinde umwuka wose warwanya kumenya Imana mu buzima bwawe. Reka duhaguruke. Twemezwa n'iki ko tuzagera ijuru? Ibyiringiro nk'ibyo twabiraga na nde n'umwuka w'ihoraho dushaka uwo mwuka wera, ni Yesu wawutugeneye dushaka. Umwuka wera kora imirimo ikomeye, ni wowe wemeza aba. Tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva, twibaza icyo twakora dushaka. Zamura ibiganza byawe, bwira Imana ngo Mana ndongera ndashaka umwuka. Dushaka uwo mwuka. Mu gihe ubonye kutagifite uruku, ndomenya yuko yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe Musa utigaru. Oh, last time I born for. We last time in the dry. To secret the world. Wau tu jene ye dusha kuomka. Zamuri biganza byawe ubwira Imana ngo Mana muwo mwuka. Humiriza amaso yawe dusenge. Mbaraga z'Imana zinjire muri weho. Bwira Imana ngo nkeneye umwuka. Hari ibintu byinshi bisikana. Hari umwuka uri kurwanya iterambere ryawe. Hari umwuka uri kurwanya ejo hawe heza. Ariko umwuka w'Imana azakumenyesha amakuru azenda ku bya data, azakumenyesha byinshi. Bwira Imana yongere igarura umwuka mu buzima bwawe. Tugiye gusenga Imana, tugiye kwinginga Imana. Data turagushimira, Data turagushimira, Data turagushimira. Oh haleluya, turagushimye. Oh haleluya, haleluya. Ndagira ngo sabe wowe wifuza ko twagusengera by'umwihariko. Wowe wifuza ko wasengerwa by'umwihariko. Imana igakora ikintu gikomeye muri weho. Imana igakora ikintu gikomeye. Imana ikarema impinduka mu buzima bwawe. Niba uhari tambuka tugusengera Imana, abandi bagisenga.
Mani guhumugisha. Wowe uwumva uvuga ati hari ikintu cyananiye, tambukagara urakoze cyane Yesu uhumugisha. Nimuhagarara hangaha imbere. Imana ibacira inzira. Ndagira ngo Imana ihindure icyerekezo cyane. Hari igihe umuntu abatwa n'ibyaha, hari igihe umuntu abatwa n'intege nke, hari igihe umuntu abatwa n'ibintu byinshi, ariko reka umwuka w'Imana ahindura ibintu. Tambuka wigire hano imbere, mukomeze mwigire hano imbere, tubasengere namwe abitorero musenga, mubwire Imana ngo Mana tugarure mu mwuka wawe wera. Ingingo Imana nawe ikuvugurure, ingingo Imana nawe ihindura amateka yawe, ingingo Imana ikora ibintu bidasanzwe. Umwuka wera akora imirimo ikomeye. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Twese tugihagaze, ndagira ngo dusenge, sabe Pastor David asengera aba bantu, hanyuma narangiza umushumba araza gusengera itorero ryose, kugira ngo turusheho kwinjira mu bihe bya Pantekote twuzura umwuka wera. Mana twongeye kugushimira kubw'imbaraga zawe ziri mu ijambo ryawe. Ni izina rya Yesu. Imbaraga zawe ziri mu ijambo ryawe zibasha guhindura. Ni izina rya Yesu. Ibyo twibwira, nibyo dutekereza, nibyo tugenderamo. Niyo mpamvu bashiki bacu na bene data batsinzwe n'ijambo ryawe. Bakaba barahagara imbere yawe. Hari byinshi byabaciye intege mu buzima. Hari byinshi byabasubije inyuma. Turabasengeye muri uyu mwanya. Ongera ubagarukeho. Wongere bumve umuhaleluya. Mu bugingo bwabo. Wongere bumve ubuzima bwabo buhindutse. Afite inzara n'inyota. Ariko umwuka wera nabageramo. Arabasha kongera kubasubiza ku murongo ukwiriye. Imbaraga zawe nizibabeho. Imbaraga mbi za Satani zabaciye intege. Turazirukanye mu izina rya Yesu. Izihora ziba hata gusubira inyuma. Izo turazirukanye mu izina rya Yesu. Reka imbaraga z'Imana zibatwikire. Kandi bazinukwe icyaha n'igisa nacyo. Imbaraga zawe zibabeho. Turagushimiye kuko ubikoze. Tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Mugumaho mukigumyaho ngaho, reka mushumba twese turambura ibiganza nk'itorero. Gutunga umwuka wera nibyo byonyine bishobora kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Umwuka wera wagufasha kubaka urugo rwawe, wagufasha no kunoza akazi kawe neza, wagufasha no gukora ubucuruzi. Icyo ari cyo cyose iyo kiri mu mwuka wera kigenda neza. Reka adusengere Imana. Reka mbasabe mwese amajwi ya senatuje gato. Ndifuza ko amajwi atuza gato kugira ngo ukomeje nyine winginga Imana mu mutima. Hari ikintu tugiye kubwira Imana. Tugiye kubwira Imana iduhe imitima irumbuka. Mwami Yesu nashimwe. Imana iduhe imitima imeze gute? Imitima irumbuka. Imitima Imana yirebye, Yesu arebye abona abantu bafite imitima itandukanye. Ara bafite imitima imeze nka kara. Abantu bumva ijambo ntiribagumemo kubera ko nyine ntaho rifata. Akaba n'abandi nyine bafite ubutaka bugufi cyane. Twumvise n'abandi bafite imitima ariko bagoswe n'ibintu, bagoswe n'imbaraga z'iby'isi, ibitovu bikanega rya jambo kandi waryumvise. Hari abantu bakunda Imana ariko bikagarukira mu rusengero bagera hanze, ibibagose n'ibigeragezo n'intambara bikaniga, bagatakaza ubuzima. Ariko turinjira mu bihe bya Pantekote. Harimo abonaho zembwire ejo, aho narindeho nigisha, ndababwira ngo Pantekote ntabwo ari amagambo. Pantekote ntabwo ari inyuguti icyenda zigize ijambo Pantekote. Pantekote si amagambo atanu agize ADEPR. Pantekote ni ubuzima bwo guhinduka. Dushatse twabwira Imana igahindura imitima yacu. Kwe kongera ugasenga ukabwira Imana ngo Mana mpa umutima mushya. Aleluya. Hari uhanuzi Ezekiyeli yahanuye aravuga ngo nzabaremamo umutima mushya. Bwira Imana iguhe umutima urumbuka, umutima wakira ijambo, umutima wemera agakiza, umutima wemera guhinduka. Ubwira Imana ngo Mana, maze igihe kirekire numva ijambo ariko ntabwo ryigeze ritanga umusaruro muri jye ngo ryere imbuto, none mpinduye icyerekezo, ngiye kwinginga Imana mfata icyemezo mu buzima bwanjye. Mureke tuve mu bintu by'ikigare n'ibikundi n'ibintu byo kwitirirwa Imana. Duse n'ababwira Imana ngo Mana, ndashaka guhindura icyerekezo, mpa kugira umutima urumbuka.
umutima wakira ijambo rikaguma muri wowe kandi rikera imbuto kandi iyo ryeze imbuto abagukikije bamenya ko wahuye na Yesu bamenya ko ubuzima bwawe ari ubuzima butuwemo n'Imana niko Ezekiel yahanuye avuga iby'umwuka wera nicyo kifuzo wampaye ngo dusengere ntago umwuka wera z'ahantu handuye umwuka wera z'ahantu hafite imitima iteguye muri iyi minsi tuye kwinjira mu bya Pentecote dushatse twakongera tukagira icyifuzo imitima yacu ikaba imitima irumbuka yakira ijambo ikakira umwuka wera murabyemeye murabyizeye mureke tuzamure ibiganza tubwire Yesu umwami aguha umutima urumbuka kandi nubwo wari warabaye umuntu urumbye umuntu uri kure kubera iyi myuka ikurwanya ariko uyu mwanya Yesu aduhindura ubuzima mana turagushimiye tugushimiye iri jambo tugushimiye imvugo yawe muri riteraniro tugushimiye kudusabye ikintu cyo kugira umutima urumbuka ubutaka bwiza jambo ryawe yari imanutse dufite uyu mutima hari ibintu biremwa hari ibintu bikoreka turashaka umutima wakira umwuka wera umutima wezwa umutima wihana umutima wakira ijambo umutima Imana ituyemo umutima uhinduwe n'ijambo ry'Imana abari bafite imitima imeze nka kara abari bafite imitima y'ubutaka bugufi abari bafite imitima igoswe n'ibitovu abari bafite imitima irangaye uyu mwanya riteraniro turakwinginze turaguhendahenze hindura iyi mitima hindura ubugingo bwacu reka mwami tukubere abantu bafite imitima mwami kurumbukira ijambo ryawe ryinjire tugire ubuzima buhindutse uduhe imitima mishya mu izina rya Yesu Kristo tugusabye imitima mishya tugusabye umwuka mushya tugusabye ibihe byiza tugusabye ko watugirira neza hindurira aba bantu amateka hindurira abaja bawe amateka hindura abagaragu bawe amateka bamaze igihe kirekire bafite imbaraga zibarwanya ariko uyu mwanya iyi myuka irwanya ijambo ry'Imana mubera turasenze kugira ngo iyi myuka uyinanize uyicogoze uyikureho ibiri ijambo mu izina rya Yesu maze umwuka wera abona ikibanza muri uyu muntu wawe abona ikibanza muri uyu muja wawe mwuka wera abona ikibanza mu itorero mwuka wera abona ikibanza no mu gatenga mwuka wera abona ikibanza mu bagaragu bawe mwuka wera abona ikibanza mu baja bawe mwuka wera abona ikibanza mwami mu bakozi bawe duhinduka ubutaka bwiza ubutaka burumbuka ubutaka bugumana ijambo ubutaka bwakira ijambo ubutaka bufite ubuzima turemera ubuzima mwami muri uyu mwanya mwiza tugisenga twumva ijambo ryawe uduhe kugira umutima ifite ubutaka burumbuka kugira ngo ijambo ryawe rigume muri twebwe twanze inyoni zitoragura ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo twanze imbaraga z'umwijima zirwanya ijambo ry'Imana muri twe wongerure mu buzima hagati muri twe kugira ngo tube abantu b'Imana by'ukuri byose tubisabye mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen amen.